Yes, ashimwe uyu ni umunsi wanjye, uyu ni umunsi wawe, ukubera umunsi mwiza, ukubera umunsi wo kugwiza imbaraga, ukubera umunsi w'ubutsinzi. Bijya binezeza umutima w'abana b'Imana iyo ubonye urangiza umunsi udacogoye, udacitse intege, udakoze iby'Imana yanga, kandi umutima wawe ufite amahoro menshi. Ibyo ngibyo tubikura mu gutindana n'Imana, tubikura mu kumenya icyo Imana ituvugaho, tubikura mu kumenya uburenganzira dufite muri Kristo Yesu. Ibyo byose tubisanga mu ijambo ry'Imana. Rero uryiteho, uritindeho, rihindure ubuzima bwawe. Tujye gukomeza gusoma igice cy'ubutumwa bwiza bwanditswe na Luka cya 24. Ku murongo wa 5:11 harambwira ngo abagore baratinya bubika amaso, nuko abo bagabo barababaza bati, niki gitumye mushakira ubuzima mu bapfuye? Ariko ayo magambo ababera nk'impuha ntibayemera. Abo ngabo bari abamarayika bavuganaga n'abagore bari baje kureba umubiri wa Yesu ngo bawusige imibavu bari bazanye. Hanyuma abamarayika barabavugisha bavuga ngo niki gitumye mushakira ubuzima mu bapfuye? Murongo 11 bambwiye ngo ayo magambo ntibayemera, ababera nk'impuha. Bari babonye Yesu akubitwa, babonana ibintu bikomeye cyane ku buryo iby'umuzuko batari babitegereje vuba aho ngaho. Uyu munsi hari amasezerano y'Imana dusoma muri Bibiliya, hari amasezerano y'Imana duhabwa bikatubera nk'impuha. Umuntu akumva birenze ubwenge bwe, umuntu akumva ntabwo bishoboka. Ariko nagira ngo nongere nkwibutse, Imana yacu ni Imana ifite imbaraga. Inzira zayo zitandukanye n'izacu inshuro tutabasha kubara. Rero uzajye wizera inzira z'Imana, wizere imigambi y'Imana. Ibyo usoma muri Bibiliya burya byose ni ukuri, burya Imana yabisohoza ku buzima bwawe. Nubwo abangaba byababereye nk'impuha, ariko natwara ibintu byinshi bitubera nk'impuha, cyangwa ukajya wumva ari ibintu by'ibunaka, ari ibintu by'abandi bantu atari ibyawe. Ariko Imana yacu ifite imbaraga zo kudukiza, ifite imbaraga zo kudutabara, ifite imbaraga zo kuduhagarika mu bintu tutigeze turota kutwahagararamo, ifite imbaraga kandi zo kudukoresha ibintu twajyaga twumva bitashoboka. Rero ukomeze kuyiringira, ukomeze kuyishaka, kugira ngo amasezerano yose ari ku buzima bwawe ubashe kuyahagarama. Ntucogore, ntiwihebe, ntucike intege. Imana yacu ifite imbaraga kandi irabishoboye. Murongo 25:26 ngo arababwira ati, mwabapfumwe, imitima yanyu itinze cyane kwizera ibyo abahanuzi bavuze byose. None se Kristo ntiyari akwiye kubabazwa atyo ngo abone kwinjira mu bwiza bwe? Ahangaha abigishwa ba Yesu barimo bagenda, Yesu araza arabasanga mu rugendo, ariko ntibamenya ko ari we. Bakomeza bamubwira uburyo bababaye, uburyo Yesu yari umukiranutsi, abakuru b'Abayuda bakaba baramwishe. None Yesu arabaganiriza arababwira ngo mwabapfumwe, imitima yanyu itinze cyane kwizera ibyo abahanuzi bavuze. None se Kristo ntiyari akwiye kubabazwa atyo ngo abone kwinjira mu bwiza bwe? Dore iyo dutinze kwizera ibyo Imana ivuga, uko Imana idufata, natwe dufata nk'abapfu. Nagira ngo nongere nkubwire ngo ijambo ry'Imana ryose ni ukuri. Ahubwo icyo ukwiriye gusaba ni ukurigwiza mutima wawe, kugira ngo ugende ugwiza kuryizera nk'uko ringana. Ni abakristo batari bakeya bajya basoma igice kimwe cya Bibiliya, icyo bakacyemera, bagera ku kindi bavuga ngo ibingibi birarenze, ntabwo bishoboka. Ibi ngibi ndumva nta logike irimo. Nagira ngo nkubwire ko logike y'Imana cyangwa se ubwenge bw'Imana urenze kure cyane ubwenge bwawe n'ubwenge bwanjye. Rero hitamo kugwiza nk'umwana mutoya. Ubwo byanditse muri Bibiliya birashoboka, ubwo biri mu ijambo ry'Imana, nuko Imana ishobora no kubisohoza. Nk'uko abigishwa bari barabanye na Yesu igihe kirekire, ariko ubwenge bwabo bufite aho bugarukira, kwizera kwabo kukiri kugufiya. Yesu arabwira ngo mwabapfumwe, ntabwo muzi ko byanditswe n'abahanuzi bikwiriye gusohozwa. Murongo 31:32 ngo amaso yabo arahumuka baramumenya, maze aburira imbere yabo ntibongera kumubona. 32 baravuga bati, yewe ntiwibuka ukuntu imitima yacu yari ikeye ubwo yavuganaga natwe turi mu nzira adusobanurira ibyanditswe? Ikintu nkunda aha ngaha ni uku kuntu bahise bumva itandukaniro igihe bari kumwe na Yesu n'igihe Yesu yari amaze kugenda. Bahise bumva neza ko cya kiganiro bagiranye na wa mugabo batari bamenye, urya mwanya bari bicaranye nawe bumvaga mu mitima yabo hakeye, harimo akanyamuneza. Nagira ngo mbwire ko nanuye umunsi kubona na Yesu neza bizana amahoro menshi mu mutima, bizana akanyamuneza. Umuntu akumva araryohewe muri uru rugendo, umuntu akumva aguwe neza, umuntu akumva afite umunezero ibindi bintu byose bitabasha kumuha. Rero egera Imana, muri Kristo harimo amahoro menshi, harimo umunezero mwinshi. Ikintu kibabaje ni uko abo byagenewe benshi batabihagazemo uyu munsi. Abana b'Imana benshi babunjije imitima, barahangayitse, ariko ibyo byose ni ukubera kuba kure y'Imana. Yego, ibibazo n'ibigeragezo ntabwo bizashira, ariko kwegerana n'Imana umunsi ku wundi bigenda bitwuzuzamo amahoro y'igitangaza. Nagira ngo ukomeze kubigerageza, ntuvuge ngo nabigerageje umwaka umwe, nabigerageje amezi angahe, none ndananiwe. Komeza utere intambwe ugana aho Yesu ari. Nta kundi tumusanga, ni mu gusenga tubishishikariye, ni mu gusoma ijambo ry'Imana, ni mu gukora ibyo ashaka. Uyu munezero abigishwa bumvise nawe uzumva utuye mu mutima wawe, kandi wowe ntabwo uzahaba mu gihe gitoya, kuko Yesu ntabwo ahari mu buryo bw'umubiri, ahubwo uzawugumana iteka kugeza ku iherezo ry'urugendo. Ibintu mbabwira ni ukuri, Yesu ariho kandi ajya anezeza imitima yacu, tukumva tuguwe neza. Bitavuze ko ibibazo bidahari, ariko wajya wumva hari ahantu bitagera mu mutima wawe. Rero umuti w'uwo muhangayiko ufite,
umuti w'iyo stress umuti w'uko kubura amahoro no kubura ibitotsi n'ukongera kwegera Yesu neza akaguha amahoro y'ukuri yo mu mutima nta kibazo kandi atabasha ushobora kumbwira ngo ikindi kirakomeye cyane ntiyakibasha nako sinzi ko yagera mu ndi bayi mutima wanjye n'iki kibazo numva kinkomereye nagira ngo ko nta na kimwe atabasha kwikorera mu mwanya wawe ugasigara umeze nk'atari wowe ukikoreye ku murongo wa 45 ngo maze abukuru ubwenge ngo basobanukirwe n'ibyanditswe uruzuko Yesu atanga ubwenge umuntu agasobanukirwa ibyanditswe birabiha iyo umuntu arimo asoma bibiliya akagiye yumva nta kintu kimwe akuramo akumva bimeze nk'inkuru z'abandi bantu nk'amateka y'Abisiraheli akumva si ijambo ririmo rihindura ariko Yesu ajya abikora umuntu agatangira gusobanukirwa ibyanditswe nujya gusoma bibiliya uzajya usenga ubwira umwuka w'Imana ngo umwuka wera gira ikintu unyumvisha gira ikintu gishyashya ubwira ubuzima bwanjye Yesu arabikora ijambo ukarisoma wari wararisomye ukumva uryumvise mu bundi buryo ukumva ari guhaye ibintu mu mutima wawe ushingiraho ubuzima bwawe birenze amagambo yose wigeze kubwirwa n'abantu rero Yesu ajya dushoboza gusobanukirwa ibyanditswe nkuko yabigenjereje ababigishwa bumva mu ngutse ubwenge batangira kumva ibintu bari bamaze iminsi batumva na n'uyu munsi umwuka w'Imana aracyabidukorera mu murongo wa 47 ngo kandi ko kwihana no kubabarirwa ibyaha bikwiriye kubwirwa amahanga yose ngo izina rye bahereye kuri Yerusalemu uyu murongo uratubwira ibikwiriye gukorwa na n'uyu munsi no kuvuga ibyo kwihana ibyaha ndetse n'imbabazi zibonerwa muri Kristo Yesu ubutumwa iyo butarimo ibi bintu buba butuzuye reba ubutumwa wumva reba uko usoma ijambo ry'Imana reba aho usengera nuko nibyo uhumvira ubutumwa bwiza bugomba kubamo ibi bintu bibiri kubwirwa ibyo kwihana ibyaha no kubwirwa imbabazi zibonerwa muri Kristo Yesu nibwo ubutumwa buba bwuzuye ku murongo wa 52 na 53 ngo nabo baramuramya basubirana i Yerusalemu umunezero mwinshi baguma mu rusengero iteka bashima Imana Yesu yaramaze kubiyereka yaramaze gusubira mu ijuru ariko bagumanye umunezero mwinshi kuko bamubonye yazutse ikindi baguma ahantu hakwiriye baguma mu rusengero iteka bashima Imana nawe ntukajye kure yaho usengera dufite inshingano dufite imirimo itandukanye ariko igihe ubonye umwanya igihe ubonye uburyo uzajya utinda mu nzu y'Imana wagwiriza imbaraga umva amagambo y'Imana kereka uri ahantu mu gihugu hadari urusengero rw'ukuri wasengeramo ariko niba uri bugufi bw'urusengero rw'ukuri arushaho kumvira ijambo ry'Imana ntukajya utinda kujyayo yego insengero z'ukuri uyu munsi ni imibiri yacu ariko biradukwiriye ko tugira inzu z'Imana tubarizwamo hari ubuntu bw'Imana hari n'imbaraga ukwiye kuhatanga nawe ugakorera Imana muri ubwo buryo biragukuza muri uru rugendo kandi bikagutuma ugumana n'abandi ntube nyamwigendaho ugire umunsi mwiza ugire umunsi w'umugisha ijambo ry'Imana rikomeze kukwirira muri wowe urakoze.